Nitwa Bizimana Innocent. Uvuka he? Mvuka mu mudugudu wa Ruriba, akagari ka Ruriba, akarere ka Nyarugenge, mu ntara y'umujyi wa Kigali. Twumvishe umubyeyi wawe mama avuga ko afite ikibazo. Ni ikihe kibazo mufite? Ikibazo afite ni icy'umuhungu we wamwibye. Yamwibye isambu, amwiba n'ibyangombwa byayo, anamucumbikiye noneho mu nzu ye, amwakiriye nk'umwana, aramwakira mu nzu ye, ayishakiramo umugore, birangira noneho ibyangombwa bya ya sambu n'inzu ye yabyiyandikishijeho. Ubwo yabikoreye imitation, nta muntu ubizi ko umukecuru yitabaje inzego z'ibanze, umudugudu urahaza uje kumusohora ngo umukecuru agume mu nzu ye afite umutekano. Ahageze umudugudu, undi asohora ibyangombwa ati: "Muransohora iwanjye gute?" Nyogokuru, mama wanyu yari yarabahaye umunani mwese? Twese twari dufite umunani, nawe yari asigaranye ahe ashobora kumutunga igihe akiri ku isi. Kuki yawubahaye se? Murabizi ko bitemewe gutanga umunani wenda umubyeyi akiriho. Hari impamvu zaba zarabiteye? Umugabane yaduhaye ni uko muri gahunda isanzwe y'umuco nyarwanda umubyeyi aha impano umwana. Ubwo rero twese uko tuvukana turi umunani, uyu nawe ni umukobwa wanjye. Twese ubwo ngubwo uko turi bangahe, yagiye afata, afite amasambu, imisozi nk'ibi iri ku misozi itandukanye, bamwe aradukatira imetero zacu, buri wese bariya na baraza arabakatira. Ubu murifuza iki? Twebwe turifuza ko yaha umutekano umukecuru, akamuvira mu nzu, akamuvira mu mutungo, ndetse akamugara n'ibyo byangombwa bye yamwibye, akajya kubikoresha imitation mu buryo budafututse. Ntabyo azi uriya mukecuru. Ngo ajya avuga ko yanamwica? Aravuga ngo yamwica, ngo gusohoka muri iyo nzu ngo azamwica. Dore nk'ubu ngubu hano iminsi ye yari yarangiye kuri zino rangiza rubanza, bari bamuhaye iminsi 30 yo kuba yasohotse muri iyo nzu. Iminsi 30 yarangiye, bashize yongereho ikindi cyumweru. Icyo cyumweru twabashije kujya ku mudugudu, ku kagari mu gitondo, ngo tubwire gitifu aze akore inshingano ze nk'uko yatwandikiye uno mwanzuro. Gitifu aratubwira ngo we ntabwo bikimureba, ngo yagiye kujurira mu murenge. Yari yarababyaye muri umunani? Yari yatubyaye turi umunani. Mukecuru, ngo bakwita? Mukamuhenda Sara. Ni ikihe kibazo ufite? Ikibazo cyanjye ni ibipapuro byanjye by'ubutaka banyibye. Bande? Witwa Bwamanyi Demiyani. Ni umwana wawe kangahe? Ni umwana wanjye wa kangahe? Wa gatanu. Yabikwibye se kubera iki? Ni na bitatu. Yabikwibiye iki? Ariko zo ndabizi, ari kumwe na mushiki we Mukasekuru Dorosera, babitwaye rimwe n'icyanjye. Ibye ni bibiri, kimwe n'icye, ikindi ni icya mukuru we wapfuye witabye Imana. Abitwa bifatanye, icye ni icya mukuru we wapfuye, bagitwara n'icyo cyanjye. Nonese mukecuru, kuba yarakwibye ibyangombwa biri kukugiraho izihe ngaruka? Ni izihe ngaruka biri kugutera kuba yaragutwaye ibyangombwa? Bagiye kugurisha, njya kubimenya ko ngurisha Oya, ahantu mfite. Ingorane kuba nta byangombwa by'ubutaka bwawe, ni izihe ngorane biri kugutera? Biba bintera kuko mbabaza icyangombwa cyanjye bakakinyima kuva kera. Ngo yaravuze ngo azanakwica? Iyi. Ngo kubera iki? Ngo imvune yaratinze aba yarananyishe. None mukecuru, ni icyo usaba ubuyobozi? Icyo usaba ubuyobozi? Icyo asaba ubuyobozi ni ukugira ngo banyakire ibyangombwa byanjye. Hari n'ibindi byangombwa uwo mukasekuru n'umugabo we bantwaye. Urakoze.